Batangiye kwica uzo ngo iyo bashobora bagatora Katumbi ati ibi bintu birarenze birakabije. Reka Kingdom n'abandi bazamuke bafite icyo kukivugaho kuri iri tangazo ndetse muryumve neza. Kuki iri tangazo ritambutse? Ese murabona rije mu gihe cyaryo cyangwa umwanya ni uwanyu? Reka mbanze ni njyewe mutoya kuri Kingdom. Reka mbanze. Muhire nge ndabona rije mu gihe cyaryo kuko mu by'ukuri nk'uko twagiye tubibona ku ma réseaux sociaux. Igihari ni uko twagiye tunabona n'andi ma audio avuga ko atanga amasaha 72 ngo FDLR ndetse n'abariya ba Wazalendo babe bashyize intwaro hasi, guverineri abe yabatse intwaro babe bazishyize hasi, ubwo bakaba ibyo ari byo byose mu mboni yanjye, ntawe ndi kuvugira mu mboni yanjye kavuga ngo bari kubona niba batabikora bo ubwabo barazibibake baragenda babake imbunda bazibake kugahato. Havuga rero ibyo ari byose impamvu bari bababwiye ngo mutahe muvaho ngaho nuko bari kubona ko imbere hari imvura ikubye kandi igiye kuzagwa. Murakoze, nako ngako nakongeraho. Murakoze sukana ngai Muhire. Ibintu inventory koze itangazo isohoye ibisohoye mu gihe gikwiye ukurikije ibyo FRDC cyangwa abaturage, reka mvuga abaturage bariho batabaza baburu batabara, byari bikwiye uko babaho ubutumwa bwo kubaha ubuhungiro, kubereka yuko baje mu ruhande rwabo barashobora kuba safe, ntabwo leta yakongera kubakoresha nk'ingabo ikingira abasirikare. Nibaza ari ubutumwa buje mu gihe nyacyo, kandi wabonye ubutumwa bwinshi bw'abaturage bari abasore bose bari mu mihanda hariya bariho bamanifesta bakaraswa, ibyo byose wariho wumva, nibaza bwari ubutumwa bw'ihumure. Ikindi cya kabiri ntekereza yuko kuba bamaze kwasekera Goma muri buriya buryo ni inzira imwe yo gukingurira yo kubwira abaturage yuko bagomba kuva muri Goma. Iriya ni message yo kubereka nubwo batakoresheje direct muri Goma, bakoresheje babwira abari mu nkambi muri kariya gace, ariko n'abandi bari ahandi hose hari insecurity batotezwa na bariya Wazalendo n'abasirikare, buriya butumwa nabo burabageraho. Washobora kubura yumva nta mutekano afite muri Goma, arumva yuko ashobora kubona hari aho yagenda akaronka umutekano. Ibyo rero biraza guteza ikibazo kuri leta ndetse n'abasoda bari hariya n'abari Wazalendo bose, ku buryo umuturage ushaka amahoro guhunga bashobora kumugwa nabi bakamwita M23 cyangwa agiye mu ruhande rwa M23 akaba afashwe nk'umwanzi nk'uko basanzwe babikora. Ariko nibaza uko ari ikimenyetso kibi kuri leta iki kintu bakoze cyo kurasa abaturage. Abaturage iyo utangiye kurwana n'abaturage ubu ingoma yawe birangiye. Ubu ngubu noneho nta nubwo washobora guhisha ibimenyetso, buri wese ni cameraman, buri wese ni photograph, buri wese ararikodinga. Ikinyejana turimo ni kibi cyane ku bantu bashaka gukora nabi, ndetse mu mbaga y'abantu benshi kuriya nta kintu kigihishwa. Wabonye urugero cyagiye bica Wazalendo, barabikoraga bibwira uko nta uri ubabona, wenda ngo baze kubishyira kuri M23.
ariko amakamera yo mu mazu y'abantu amamobile yabo byose byo bakoze byashizwe ku mugaragaro. Nibwira M23 yakoze ikintu cyiza batekereje mu gihe nyacyo gusohora ya message. Urakoze Muhire. None utaravaho ngaho wowe nasuka ko muri kuncanga canga mukaba muvuga ko message iziye mu gihe gikwiriye. Leta ya Amerika ikaba yasohoye itangazo ivuga ko ari RDF yisha abaturage. Ibyo bintu byo bivuga hiki? Abanyamerika wa mugabo we. Abanyamerika ibyo bavuga hari nabo nariho numva babifata nkaho ari ibyanditswe n'Imana cyangwa byavuze ari icyanditswe kera nkuko tuvuga muri Bibiliya yuko kitavuguruzwa. Abanyamerika n'abahashi kandi biriya n'aba bose ubona bari abo muri bihugu by'abazungu niki ibyo baba bavuga byose ni inyungu ni inyungu. Ni ryari se badasohora ama message atandukanye? Hari ayo basohora ku ngabo za Congo, hari ayo basohora ku Rwanda. Biriya ni politiki, biriya ni je ya politike. Ariko nabo baba bazi ko ntabwo ibyo bariho bavuga babifitiye amakuru nyayo. None uko bafite amasatelite nibarekana ama image, noneho bavuge ngo dore uko byagenze berekane n'abarasha abo baturage. Ntushobora kuzibya abaturage ukuri, abaturage buriya nibo bavuga ukuri. Abaturage bajyamera nk'abana muri ibihugu by'Uburayi, iyo umwana agiye kukurega akakurega imbere muri leta akavuga ngo umubyeyi yangenjuku yarankubise, ntabwo nta rundi rubanza nubwo wakwisobanura ugashaka abavoka ntushobora gutsinzwa urubanza. Bakubwira yuko umwana icyo avuze aba ari ukuri. Umuturage ntabwo ari umuturage umwe, reka mfate message y'abaturage aba ari ukuri kuko ntabwo aba ari umuntu umwe, aba ari abantu benshi. Kandi noneho bari mu kababaro, ubutumwa bwabo bufite imbaraga gusumba ubw'Abanyamerika, bufite imbaraga gusumba n'ubwa Union Europeenne kuko bariya ni abapolitisiye. Abaturage nibo bene igihugu, nibo babaye, nibo bazi uwabarashe, nibo uzababishe. Nta n'uwashobora kubavuguruza kuko bafite ijwi riremereye cyane. Yes, nuko mbibona. None yego suka, uretse gato nkubaza ikibazo. Hano hari ikibazo kikugenewe. None ubu wowe urambwiye uti ni igihe riziye mu gihe cyaryo, ariko hari ibyo muze Kingdom avuze, hari n'itangazo MSF yasohoye yamagana ubu bwicanyi inavuga ko ari leta ya Congo yabukoze. Byo ubivuga hiki kuvuguruzanya kwabo? Reka nkubwire Muhire, nk'uko uyu muvandimwe yarabivuze bariya ni abahashi. Icyo tugomba kukivuga kandi bo kuba basohoye itangazo ntabwo ari Imana. Niba ari Imana ntabwo abantu muri 1994 bakagombye kuba barashize bicwa bazira ubusa kandi bahari. Icyo ni icya mbere. Ikindi ntabwo mu by'ukuri ahantu niba nanone ari Imana bagendera mu kuri, ahantu M23 iri urebye za Bunagana ukagenda ukareba za Masisi hose ugasanga abaturage barahari bararyamye bameze neza, ariko muri Goma ho nyirizina bari kugenda bari gupfa, urumva bari kwicwa. Wareba muri Beni ibyo byo barabyibagiwe, wareba muri Ituri ibyo byo barabyibagiwe, wareba hirya no hino muri Kongo hose bari gushira. Ariko akantu nka kariya ntekereza ko icyo kintu ari ikintu cyoroshye cyane kuri bo. Ikindi kiyongeyeho, ntabwo badufitiye imbabazi, nta na nkeya, nta nubwo banadufitiye nta nubwo aribo tunatezeho n'ibisubizo. Reka nkubwire ko bibagiwe ibibazo bya Israeli bibagirwa, ntabwo babyibagiwe, ahubwo ni urugamba, nibyo baba bavuga, ariko ntacyo bashoboye. Niba bishoboye bajye muri Ukraine, bajye muri Israeli, n'ibibazo bikomeye cyane barikabirwanaho. Ntekereza ko mu by'ukuri icyo bavuga kitateye ubwoba. Ikindi kiyongeyeho, itangazo bavuze ayo masatelite bafite, ntabwo nubwo bagenda bakayakoresha, ntekereza ko abatari ijana ku ijana, ahubwo ziriya investigation baba bakora bo ubwabo. Inyanja baba bambutse nini cyane kuruta umuntu uyibereye. Rero twese ntekereza ko twareba ise ukuri kuri hehe, hanyuma twebwe tukihereza igisubizo tutagiteze ku Banyamerika. Murakoze Muhire. Nagira ngira akantu nongeraho, sinzi munyumva.
ndakumva neza cyane. Aba ni abagabo bafite amakontra akomeye n'abantu bashaka gusinya ibintu by'amakontra na kiriya gihugu, kandi bazi yuko umutware wicaye hariya ku ngoma ni don't care n'abaturage, iwe yishakira umuntu uza kumubwira ngo avuga u Rwanda. Iyo ni message kuri we, babashije kuvuga u Rwanda ataha avuga ngo insinzi nayibonye, ibyo urugendo rwanjye rwaba ibyo nifuzaga byagezweho, nica abashaka. Abazungu rero nabo ni abanyabwenge, ni abajura bo b'abanyabwenge, buriya basinyira amakontra y'amakampani yabo, business zabo zigatera imbere, ijambo se bazi uko bari kubwira icyo washakaga gusa, ariko urebe utege n'imbari igikorwa kindi kirenze ijambo. Icyo yashakaga ni ijambo bararivuga, nta kindi gikorwa kirenze ijambo gikurikira, kuko ukuri barakuzi, baguha icyo washakaga nabo bakaronka icyo bashaka. Ijambo yabashakaga uko babivuga babivuze, nabo bamushakaga uko baha amakontra n'ibiki, ubwo byahwaniyemo byarangiye filme y'izinzi. Nuko mbibona nta kindi kirenza. Ok, reka duhereze n'abandi ijambo, umwe gafata ijambo. Ego, ndabasuhuje mwese abantu bari kuri iyi platform, mwese ndabashimiye cyane. Muhire agize neza cyane gutegura iyi topic, ni topic iri very interested, kandi abantu bose dukeneye kumva kandi tukamenya ukuri kw'ibi bintu. Ntabwo muhi, ntabwo igikomeye, ntabwo ari itangazo Amerika yashize ahagaragara, kuko nayo ubwayo nkuko muzehe Pastor Kingdom abivuze, nayo ubwayo iri ku nyungu zayo, ntabwo yitaye ku nyungu z'abakongomani muri rusange, ni ku nyungu zayo. Bagiye twagiye tubona amatangazo menshi avuguruzanya y'ubwayo Amerika yiyandikiye, twagiye tubona imiryango mpuzamahanga nka Human Rights Watch na y'ubwayo bitapagura rimwe na rimwe kumva bari kuvuga ko M23 ari umutwe w'abateroriste, ejo kumva bavuga ko atari abateroriste, ukumva ko nabo bwabo nk'uko Muzehe Kingdom abisorejeho neza, ni uburyo bw'amaronko, ni uguca inshuro, ni ukugira ngo barebe ko baramuka ku nyungu zabo, bitandukanye n'uko twebwe ba nyirabyo twebwe tubirimo bitugiraho ingaruka. Ndashimira cyane abakongomani nyirizina, kuko ntabwo Amerika mutekereze igihe zira ntambara zahereye, MONUSCO nta na rimwe yigeze isiba kuba ku butaka bwacu bwa Congo, ariko nta musaruro na mukeya twigeze tubabonaho, nta na rimwe mu myaka yagiye ikurikira ko MONUSCO baba hari iwacu, nta na rimwe twigeze tureka gukurwa mu byacu, rimwe tukabuzwa uburenganzira, ntituryame, ntitunasinzire. Icyo ni ikimenyetso cya kabiri. Icya gatatu, kuvuga ko M23 ariyo yishe ziriya mpunzi, uko nta kuri na gukeya kurimo, nk'uko Sukananga yari amaze kubivuga, urebye aho M23 yatangiriye ibohora igihugu, uhereye za Bunagana kugeza mu bice byose irimo uyu munsi wa none, nta muturage n'umwe uyu umwe wa rutoke urongera kurenganira iwabo aho ari uyu munsi wa none. Rero sinumva ko M23 yananiwe kujya kwica abaturage bazabonagana, irangije hafi igiye kurangiza hafi imyaka ibiri bari aho ngaho, ngo ije kongera gufata umwanya wo kujya kwica impunzi, bibatwaye iki se ko uretse kuba M23 ari abantu bafite ubumuntu, bababajwe no kubona abantu barakuwe mu byabo bakaba bari kwicirwa n'isaze hariya, bari kwicwa n'inzara hariya, batavuze ibyo kurya. Uyu munsi wa none sintekereza kandi simpamya ko M23 ishobora gufata umwanya wo kujya kubica. Mwega ba iki barakuniza. Okay. Icyo ni iki, ni kuri zabo bwite uko bakunze abakongomani, nk'uko Muzehe Pastor Kingdom arabivuze, n'udukontara twa hato na hato
namaramuko no kugira ngo bayobye uburari ariko nabo bwabo ntabwo bayobwe ko M23 iri hariya ku nyungu z'abakongomani bose mbonereho no gushimira ubuyobozi bwite bwa AFC ndetse na M23 muri rusange iki kintu bakoze cyo guhamagarira ziriya munzi gushaka uburyo bwose bushoboka zigaso Ewan umwega wabuze kabisa umwega ntago tukumva okay mwega mwebwe muri kumwumva ra ngaruke ku kibazo warubajije M23 iki nicyo gihe cyiza cyo kubwira nuko bakwiriye gutaha kuko ibice byose yamaze kubohora ubu n'amahoro masa inka zirataha abanyeshuri bari kwiga aba ibitaro biri gukora business zose nk'uko nyakubahwa bisimwa yabivuze ibintu byose birakora nk'uko bikwiriye n'ukuri jyewe ndumva ku giti cyanjye iri tangazo rizi igihe niwo mwanya mwiza kandi by experiments murabona ko muri biriya bice byose byose bafashe amahoro na amahoro ibintu byose byasubiye mu buryo ubuzima busanzwe abantu barakora rero iri tangazo rizi igihe mwana wa data muhire nicyo nashaka kuvuga imana ibahe umugisha urakoze cyane ngaho safari macumu nawe ufata ijambo muraho neza muhire amakuru yawe amakuru ni meza ahumeka ahumeka yala turagukumbuye cyane kabisa arashize igihe kabisa yes yeah urakoze cyane kuri topic nziza cyane ahubwo ndashaka kugira ngo ngusabe kuri inuza kuri message inuza yatanze ndavuga iyi message rwose ntabwo ari message ntabwo ni message tugomba kuyipartaja muri groupe y'abantu benshi mu ma WhatsApp kubera ko urabizi government yo muri Congo ndagushobora kwemera ko ari abantu bava hariya urumva tugomba kuyipartaja muri inuza mu ma groupe ushobora no kutuyiroza muri inuza muri groupe ya WhatsApp kuko abantu benshi bigoma abenshi ntago abenshi usanga ntago babizi ibi bintu cyane cyane zo mpunzi ziri aho ngaho government yo muri Congo ishobora kwemera ko aba bantu bava hariya urumva bazajya batoroka gutoroka byo ntabwo ushobora gufata umuntu ku uke bashobora kwitambika imbere ariko bazajya batoroka kuko ntabwo bari kure hariya mugunga ntabwo ari kure kuva mugunga i Masisi ni ibirometero bingahe ufata imoto ni iminota 15 urumva kuva aho ngaho kujya za ntuzi yongeye hose bavuze ni ibintu biri bamaze kumva ko M23 yabivuze bari abantu bazatoroka kandi iriya ngambi izaba empty izaba eba nta muntu uzayigumamo icyo nzi government yo muri Congo izitambika kuko izabona ko nta kindi kintu gisigaye kuko impunzi zimaze kugenda iyo ni message iyo ni avertissement ya nyuma kandi uko ngiye mbibona icyo rero musabye rwose muvandimwe muhire iyi message ya bisima tugomba kuyipartaja ku bantu bose bigoma bakabena bakumva ko ari uko nk'uko bimeze bakumva ko bagomba kuva hariya iyo message ndabizi ko government yo muri Congo itashobora kuzabyemera ariko byanze bikunze iyo message igomba kubageraho abantu benshi bigoma bafite za WhatsApp I know that tugomba kuyipartaja tubikomeze gutya ku buryo izo munzi bafashe bazigize sinzi ukuntu nabyita bafashe bugwate bagomba kuva hariya ariko bazajya icyo nzi ngewe icyo nkubwiye ukuri ziriya munsi zararambiwe wazarendo buri munsi kubica buri munsi baza bagasambanya abagore babo ibintu nkubwiye biba muri aya ngambi nshobora kubyumva mfite abavandimwe benshi barigoma bahora bambwira buri gihe cyose twebwe nta kintu twavuga umuzarendo akaza agafata umugore wawe akagenda akamurarana nta kintu uvuze yahita kurasa tekeza umuturage uvuye i Masisi mushaki uvuye zahe za mu isi yongiyo yavuga iki umuntu w'umugabo bakamufata umugore we ku ngufu yavuga iki bararambiwe inzara igiye kubicira hariya reba n'ubu batagiye kubica icyo ngusabye gusa ni kimwe i message ya bisima tugomba kuyipartaja mu WhatsApp ya magurupu ari abantu be mu nkambi hariya 30% cyangwa 40% baza icyo ibyo nkubwiye ndababwiza uko abantu bose bari kuri iyi gurupu bazava hariya bazahava ku ngufu government yo muri Congo yamutse Tshisekedi yanze ko bahava ngiye icyo nkubwiye ewana bazagenda by force bazahunga icyo ndababwiye kandi murakoze kuba mwatugejejeho aya makuru meza muri kuduha
ariko icyo mbabwiye ni ukuri ibintu ebana bizajya mu buryo kandi Imana ebana Imana igiye gutabara Imana igiye gutabara rwose ndi umuntu wizeye ko bizaba kandi narabisengeye Masisi nago abantu bari bazi kuzava urubaya nago bari bazi kuzava ariko kubera ku buhanga bwa M23 uko barwanye nta muntu wapfu ingungu reba ubu ngo bagiye kuzahanduza za Sud Kivu icyo nzi ndabizi neza ko igoma byo nzi bikunze byanze bikunze ndabyize mu mutima wanjye ntago nzi kuntu bizagenda ariko bizagenda neza igomva M23 igomba gufata igoma na Bukavu na hose ni icyifuzo cyanjye ntago ndumuvugize wa M23 ariko bizaba ariko kuba ari abantu b'impunzi barahongaho rwose tubavugire dukoreye message tuyipartage ahantu hose mu magrupe mu WhatsApp ku buryo nabo bantu b'impunzi barahongaho mu ngambi bagomba kuyumva murakoze kandi mukomeza ahongaho thanks urakoze cyane mu gihe tarahereza uzaruka rihira mu na TJ mureke mubanze mwumve ikindi abaturage bari kuvuga hano imbere y'itangazamakuru gitega amatwi ryari ijwi riri mu rusaku rwinshi imbere y'itangazamakuru umunyamakuru nawe yabuze ijwi afata n'irya reka bamwe bagiraga bati badusubize iwacu badusubize iwacu badusubize iwacu abandi bati FRDC ni abasitari mu kwiba ni abajura ntibatuma duhinga ngo tweze abandi bati FRDC niyo yatwiciye abantu niyo yabarashe tureba nubwo mu 2023 yarasa yaba yarashe mu nkambi kubera bo ati rwose twebwe FRDC turayamaganye byari ijwi riri mu rusaku rwinshi ariko mureke mwumve n'iririndi rikurikiyeho mureke byari urusaku rwinshi cyane mureke mwumve n'iririndi mwumve uyu ni umugabo washoboye kurekipera wa mwana igihe wa mubyeyi yaraswaga mwumve ukuntu abona Mama. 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 M
Kanda ha bari bakirasa mu nkambi FRDC yakirasa mu nkambi n'abarundi umwana nyina yapfuye akana kari kurira kafashwe n'umujama w'umusore nawe yabuze uko akagenza ari kuvuga ati reka dushake nibura shefu wa karitiye tumuhereza uyu mwana ariko ari kujya bikora nuko mutari kureba iyi video ari kujya bikora asa n'uri gucunga umutwe we tungo batabumena ari gukeba gusa batangiye kwicuza ngo iyo bashobora bagatora Katumbi ati ibi bintu birarenze birakabije reka wumve ikindi cyakurikiyeho guverinoma y'ibigoryi iyi guverinoma desidio umubyeyi barabamaze kumurasa nyuma yaho yapfiriye umwana ari mu mugongo reka mwumve none hano bongeye kwigaragambya ko bitari kuvuga bigenze bite reka mbitekinike power off power on connected alors à ce dernier niveau parce qu'il y a également selon des sources que nous avons rencontrées, des militaires qui sont en train de tirer sur les civils. Ouais, on en a, et d'ailleurs, tu vois, la première délégation de gens qu'on a vus, c'est là qui sont en train de marcher, c'est la population qui est en train de manifester parce que les militaires ont tiré sur les civils. Ati aba bantu mwabonye ba mbere iryo tsinda rya mbere ririmo myigaragambyo riri gukora imyigaragambyo kubera ko abasirikare barashe mu basivile aba basoda benyu bakisekede benye murayita n'abasoda yetu banakuya banatire mama na mutoto hapa na banakufa kwa barabara ati aba basirikare mureba bagisegeti n'aba basirikare bacu ubwo n'abazarenda bavugaga n'aba barundi nibo baje bica umubyeyi ku muhanda uhetse umwana ati hano dufite umunyamakuru yabajije uyu muntu ati se hano bamaze gupfusha bangahe ati dufite abantu batandatu bakomeretse
n'abandi barindwi bapfuye ati barajya kurwana ku rugamba bagereho bagatsindwa bagahindukiza imitutu bakaresa mu nkambi ese mu nkambi niho y'umuventuruwiri abandi nabo bari kwigaragambya bavuga bati twamaganye igisegeti twamaganye sadeki n'abasubiri wabo ngayo nguko hanyuma rero nyuma yo kumva ibi bintu leta ya amerika ibirarupotse ibiravuze nduzi ko ari ukuvumvura iravuga iti ni RDF yabarashe abaturage aribo bari kubyivugira